Aba baturage nabo mu murenge wa Ruhango akagari ka Rwoga mu mudugudu wa Kabambati bavuga ko bahawe imbabura n'ubuyobozi bw'umurenge bakaba bazimaranye imyaka ibiri batazitekeraho kuko zibasaba ko bafite inkwi zumye ndetse izi mbabura zikaba zitajyaho amakara kandi ariyo babona byoroshye kurusha inkwi. Impamvu ducana ku mashyiga nuko rero ashyiga baduhaye risaba inkwi zumye cyane kandi urabona n'imwitumba nta mashyamba dufite kandi nta bushobozi dufite bwo kugura inkwi. Tuyimaranye nk'imyaka ibiri ariko kuva bayiduha twayicanyeho nyine tuyicanyeho tubona ntibikunda. Ziraya zikoreshwaho inkwi zonyine. Twahawe imbabura ariko ziragoranye kuzikoresha kuko zisaba inkwi zumye cyane kandi n'aha nta nkwi zikunze kuhaboneka. Yaratunaniye kuko uyicanyemo bikazima rwose kugira byongere kwaka n'ikibazo gikomeye. Kuva twayifata twayicanyeho nka gatatu twabonye bigoranye turabyihorera twikomeza gucana. Mashyiga twacanaga kuyitunga nyine nuko twayihawe kandi nanga impano twarayizanye nyine tuyishyiraho bisanzwe tuyikoresheje iratunanira. Uzi kugira impano wahawe uzi ko uwayiguhaye ikora ari nzima kandi abaturage twese yaratunaniye biratubongamiye rwose cyane. Imbabura baduhaye zaratunaniye natwe b'abakecuru rero byaratunaniye pe. N'utuntu dutoya nkanjye ntabwo nashobora kuducanamo nta n'inkwi zajyamo ahubwo ncana ku mashyiga yanjye ya kera. Bitewe n'uko kuba n'inkwi zumye muri aka gace batuyemo bibagora bahitamo gucana ku mashyiga atatu kuko inkwi zumye zigerageza kwaka ariko inkwi zigacumba imyotsi iyo bazishyize muri izi mbabura bahawe ndetse bakanavuga ko zinabatera uburwayi bw'amaso bitewe n'imyotsi bagasaba kuguranirwa bagahabwa imbabura bajya bacanaho n'amakara. Yewe ntangira kwata noneho imyotsi ikanjya mu maso ngahumba. None nabasabaga imbabazi rero natwe ngo batugire nk'ibyo bahaye abandi natwe bakaduha amashyiga maremare bamwe ntitubishoboye turabakecuru. Nimba wenda hari nk'izindi babona baduhindurira zaba zaka cyangwa washyiramo n'izo nk'imbisi wazibonye zikaba zakwaka cyangwa bakaduha nk'iz'amakara umuntu hari igihe agerageza akaba yayahaha yo ntagahendagura make. Turasaba yuko baduhindurira bakaduha amashyiga meza nk'ayo bahaye bagenzi bacu bo muri Nyamagana twarabasuye dusanga bakora neza rwose bakaduha imbabura zajyamo n'amakara tukajya tubasha kubikoresha byose. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango Bwana Nemeyimana Jean Bosco avuga ko imbabura bahawe ari izigabanya ibicanwa mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije ariko akemeza ko izo mbabura zikora kimwe ahubwo ko ari imyumvire y'abaturage ituma bitiranya ibikoresho bahawe. Gikenewe uzi ko kinakenewe cyane uzi ko anagikoresha ntawigeze tugezeho ikibazo cy'uko ni bya bindi by'uko umuturage iyo bamuhaye ibitameze n'ibyo ndagira ngo hari ukundi zose zikora mu buryo bumwe. Imbabura babahaye ni izigabanya ibicanwa ntabwo ari izikuraho ko abaturage bacana. Ni imbabura zigabanya ibicanwa mu by'ukuri mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije ariko ntabwo ari izikuraho burundu kuko n'ubundi abaturage ntabwo bazareka gucana. Ariko dukwiye gukora ibishoboka byose abaturage ku buryo bacana bikeya ahubwo tugatera byinshi. Imbabura yacana rumwe ntabwo ari imbabura yareka gucana. Zose ni imbabura zigabanya ibicanwa bijyanye n'abafatanyabikorwa dufite bamwe bazanye izijyamo inkwi nkeya cyane ariko noneho mu buryo bwo gukomeza gutunganya cyane baza kubona ko ushobora no kubona ushyiraho n'amakara agashyiraho makeya. Ni imbabura zose zigabanya ibicanwa ku kigero cyo hasi cyane ariko zose zifasha abaturage. Aba baturage bahawe izi mbabura n'ubuyobozi ku bufatanye n'imishinga itandukanye ifasha abaturage bikaba ari muri urwo rwego bahawe izi mbabura hagamijwe kugabanya iyangizwa ry'ibidukikije. Emmanuel Nsabimana, Prime TV mu karere ka Ruhango.